Yeah. J Stone. Imukiribata Maoko. Abanzi baravuga ariko ndibaza urwego. Let's go. Aho ndi hose barankurikira, barashaka kungusha hasi, ariko Imana irampagarikiye, ntacyo bazageraho rwose. Baravuga ko ngiye guhirima, ngo ibyo nkora ntibizakura, ariko buri munsi ndazamuka, umutwe ndawushyira hejuru nk'inkuba. Abarwanya bari mu mwijima, ndibabona aho njye mba. Bafite ishyari rindunduro, bahora banshakaho amakosa, ariko ndibaza urugendo rwanjye, izuba ryanjye rirakara. Ndi umusitari utabicika, sinzareka inzozi zanjye zigwa hasi. My enemy barashaka kunshyira hasi, ariko sinzaba ku murongo, ndakomeye ntawumpuwa. My enemy mwishimura muravuga ngamo, ariko ntimushobora kubuza J-Stone kumurika nk'urumuri. Bafaye byinshi byo kuvuga, ariko njye ndasubiza ibikorwa. Ndanukunda ubanzika, mfite gikundiro cy'abafana. Bavuga ko ntazagera kure, ariko njye ndagenda nk'umuyaga. Ibyo bavuze byose mbishyira hasi, ndakomeza urugamba rutava ku murongo. Abo duhanganye barakorera mu bubiri, njye ngorera ku mugaragaro. Barashaka kumbiba urwikekwe, ariko mutima wanjye uhamye. Iminsi yose baratega imitego, ariko ndayirengaho nk'inyoni. Barumva izina rya J-Stone rikabahindura imitima. My enemy barashaka kunshyira hasi, ariko sinzaba ku murongo, ndakomeye ndawumbuwa. My enemy mwinshi muravuga ngambo, ariko ntimushobora kubuza J-Stone kumurika nk'urumuri. Uyu wo kuzigama, sinshaka ibihuha byanyu. Murashaka kumfata ntaryame, ariko ndakomeye ku musingi. Ndi intare yo mu gasozi, ndimushobora kumwanya imbaraga. Mu mwijima wanyu ndarabagirana, nkabatwika urugendo rwose. Mukiribata Mahoko ndahakomoka, aho ntibakunde ndege nke. Ndi umuhungu wo kutikorera ubusa, ndi umugabo.